ahantu bipfiriye mu gufata abadefanseri ukajya kubaha penaliti kandi ufite amamediyateri ufite nka Manu Fazari ufite ka peti sikoro urangije ugiye guha abadefanseri penaliti ni gake cyane umudefanseri yinjiza penaliti wagombaga kurangiza iyi match urabona n'ahantu twanaguye twaguze abakinnyi babiri twaguze Gumisi tugura Arsene Kamara n'abataka twaguze tugira umwaku ogera nawe abaragiye ni ukuvuga ngo atake yacu ntayo ntikora atake yacu ntabwo ikora ikintu twasabaga ubuyobozi ni uko bakora uko bishoboka byose bakadushakira umwaku nataka dufite kuko abataka twaguze bose babaye flop niba bafunyikiye ikibiribiri wowe wimbwira ngo ni amahanga wa penaliti wowe ufite umudefanseri ukajya kumuteresha penaliti gute ufite abamediyateri ujya guteresha abadefanseri penaliti gute hari aho wabibonye w'umudefanseri apfa kwinjiza ejo bahita agacoba gikoni ariko urabibonye baradutinye none reba bahita ajya ku kiranguza ndashaka siporo none babaye cyane kabisa ndashaka kugera finali kabisa n'abarenga ubudahuki genewe cyane abarabo baratsinzwe ariko n'ibihangane bacuye ibigeragezo ariko ndashaka finali ya buzima none ntibibuze ndashaka abare finali birabaye kabisa nyine reza siporo impamvu umutoza wabo ni umushyashya zabizaza ntihangane